Yes, ndabafasha ku buryo bwose naho bihamba kurikirana iyo atari itungo rya nakishe nkawe variété nguhaye itiyadapuse uretse ko ntabwo biraba mbaha garanti uko nzabona ikintu kuko icyo ngamije ni ukugira ngo ubwo buhinzi bugere ku Banyarwanda ntabwo ari ukureba inyungu zanjye ari nayo mpamvu nta muntu ndengereza ibiti bitanu kugira ngo mbanze ndebe icyo kizamuka sinjye n'inyunguza amafaranga hari uzongera ngo abashaka n'ibiti mirongo itanu nyoya byari ibiti bitanu banze bikeye bigatuma noneho ubu hananzanye n'andi maso ngo dutegurira amavoka dutegurira ibiki gusa kuraho ngaho rwose ni umutima icyo nagerageje kubikora gufasha umuntu ntazajya ahora avuga ngo arashaka ngo kugura igiti naze mwigisha uburyo akibanguye uburyo akitamye nawe agenda abyikore icyo ni cyo umuntu yagahara ajya mu rugo rwe ngo kubaka no kubona amasuzanyo cyako ndetse tugomba amoko atandukanye njye nk'izo mfite mfite za esitari ni amapomme usanga asa naho atukura akagira ariya ya gorde agorde nkaba ari n'umuhondo ku izo za ana n'izo renderinete nazo zisa naho zirimo icyatsi kikazamo utundi tubara tw'umutuku ni ukuvuga ngo ni uko nguko nahamariye gikenera ubundi bwoko ku ruhande kugira ngo ya magreto pone ari serire kuri uru ruhande azavaha ajye kubangurira bivuze ko azaba sterile kuri ishami n'izindi sterile kuri urundi shami zitaza ngo zibe fetire kuri urundi shami bigatuma rero igiti ushobora kukibona kirimo imbuto nyinshi nk'umusaruro w'ikiguha bwa mbere gishobora kugura imbuto nkeya nk'amabuye mirongo itatu gutyo bitewe n'uburyo ugiye ucyita noneho uko kigenda gikura kireba amashami menshi kikabona imbuto nyinshi ku buryo zishobora kugera kuri nka magana abiri na mirongo itanu bityo kugira ngo tubishimire cyane ngo twizere ko umuntu abishaka yabona yesi noneho n'ikindi n'ushaka kumenya uko buriya buhinzi uko buri biti bye n'uburyo yabyikoramo ubundi yajya yikorera n'imisemburo ituma abikura yazajya kuri yutube yanjye yo mu mazina yanjye yazanye cyangwa akajya kuri fesibuku akabasha kwiyungura na kureba n'ibihumbi dushime cyane ahantu ngo abagaze ko pomme ziva hanze gusa ahantu mu muryango byose ko nawe ushobora kubambe kuyirinda ngo ibe ushobora kuba sitiwe ati ntabwo nakoresheje itinda kugira ngo maze menye neza ko byera ati nanone nyuma yabyo bakazanye ko pomme ari nziza ku buzima bwacu cy'abaganga nabo ubwabo barazi reka duhire aha ngaha ino ngingo dufate akaruhuko gato cyane tugaruke twerekeza mu gihe twateguye.